musore umukobwa azaguha ibyo byose mu byukuri numara kuvumbura ijana ku ijana iribanga ngiye kukumenera uzamenya yuko mu byukuri abakobwa kugira ngo ubafatishe hago bigoye cyane bigusaba yuko umenya uburyo bateye ndetse nicyo bagusaba kugira ngo mu byukuri bafatishe sibyo kubatanzi nitwa Natasha Kiza nkaba mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana birashoboka yuko uri muramukunda kano kanya ariko ukabona yuko ntari kuguhereza nkuko nawe urimo urabikora hari ikintu gishobora kuba kitaragenze neza mu ntangiriro ukimara kumenyana n'uyu mukobwa akaba ari byo nshaka kugira ngo tugende twibandaho kugira ngo niba urabikosora kano kanya ubikosore cyangwa se niyo wazahura n'undi uzamenye uti ese nzitwara rika gute muri iki kibazo umukobwa mukimenyana nawe uzamusigira ikintu kizatuma ahora agutekerezaho cyangwa se akwibukiraho ibi bishatse kuvuga iki ibishatse kuvuga yuko iyo ukimara kumenyana n'umukobwa uzirinde guhita wifungura umubwira buri kintu cyose hari igihe winjira mu rukundo ufite umuvuduko mwinshi na nyamukobwa yabikweretse ko afite umuvuduko mwinshi ukajya aho ngaho ugasoma kiya gitabo kigize ubuzima bwawe bwose ukakirangiza mu gihe kitarenze n'amasaha 28 bivuze yuko uragenda ukamubwira kuva ku musatsi kugeza ku rwara rwawe ibintu byari byo byose bikugize ni ukuvuga yuko urifungura cyane ntiwisige inyuma ukamwisanzuraho bitameze nk'uko we abikwereka kuko niba kimwibazaho kubera iki atari kugukunda nk'uko uri kubikora nuko ahari we aracyafite ikintu gishaka kugutera amatsiko kugira ngo ugumye ushakishe musome igitabo mu bihita ukirangiza mu gihe kigufiya cyane icyo ni ikintu cya mbere ikindi kintu ahangaha iyo winjiye mu rukundo utabanje gusobanukirwa neza icyo umukobwa ashaka cyangwa yifuza mu rukundo ni ikintu mu by'ukuri gishobora kugutekereza umwanya cyane kuko mu gihe utabashije gusobanukirwa no kumenya neza icyo akeneye ntabwo wakomezanya nawe so umukobwa kugira ngo umufatishe ijana ku ijana ni uko ukora ku marangamutima ye so wamenye neza niki ashaka cyangwa se niki yifuza mu rukundo aho ngaho uzaba wamenye ibanga ishobora gutuma ukomezanya nawe sibyo bitari yuko hari byo wamweretse cyangwa se hari byo wamwijeje cyangwa se hari ikindi ariko wabashije gusobanukirwa neza niki yifuza cyangwa se niki ashaka uyu mukobwa ashaka kuza mu buzima bwawe afite ibibazo byinshi byamubayeho by'ibikomere muri wakumva yuko kubana nawe nuko akeneye kureba niba koko muri wowe ufite kuba wamuproteja kuba ataba mu buzima nk'ubwo yabayemo icyo akaba ari cyo kimwe ashaka kugira ngo arebe yuko wamufatiramo aho ngaho ariko kuri wowe niba ubona yuko wamuha buri kintu cyose ufite wamuhamagara wakora ibyo byose ariko ntusobanukirwe ese amarangamutima ye urukundo rwe ruhagaze gute you know nicyo akeneye ni umuntu ukeneye yuko muhereza affection mu kumuganiriza ni umuntu ukeneye yuko muhamagara ni umuntu ushaka iki mbese mu rukundo icyo kintu nukivumbura muri makeya bizagufasha ndumva hari video nabiganiriyeho aho mbabwira ibintu umukobwa akunda yuko wamukorera bigatuma kuguma iruhande niba mukeneye iyo video wambwira aho hasi muri comment yego kugira ngo mbimenye icyo ni ikintu cyiza cyane kuko nugisobanukirwa mu by'ukuri bizagufasha kuba wakomezanya n'uyu mukobwa reka menye yuko ufite ibindi bintu uhugiyemo mu buzima bwawe iki ni ikintu nakubwira yuko iyo umukobwa akikubonyeho mu by'ukuri akubahira icyo ngicyo sibyo kuko niba uri umuntu uri tu available buri munsi kuri we mu by'ukuri bizatuma attraction ya ye igabanyuka cyane kuko akubona umunsi ku wundi so ni byiza yuko umwereka yuko hari ubundi buzima ubayemo cyangwa se hari ibindi bintu uhugiyemo umunsi ku wundi wirinde kuba wamwandikira umunota ku wundi
umunsi kuwundi umuhamagara ubona yuko we mu byukuri ntabikora nkuko uri kubikora iki ni ikintu kizaba kimuhaye isomo byamwereka yuko mu byukuri na ushaka kugira ngo akwiteho nkuko urimo urabikora nugerageze kwakira buri kintu cyose akubyiye wumve yuko nkuko abivuze niko bigomba kuba byagendera muri ubwo buryo icyo nacyo ni ikindi kintu kizatuma agutekereza avuga ati burya wa muntu turi kumwe nawe afite inzira ye afite uburyo yumva ibintu bitari yuko ari njyewe gusa nshyizeho akadomo ya mu gihe ubona yuko akwandikiye akamesaje gerageza use nk'aho urindira iminota 5-10 you know mbere yuko uhita usubiza ako kanya ibi nabyo bizamwereka yuko urahuze nyine nk'uko wabimweretse. Yes, so guys, easy tips rero mbahaye mu by'ukuri ndumva zihagije cyane ku muntu uwo ari we wese uri aho ngaho hanze ufite icyo kibazo kuko ni benshi banyandikira bambaza bati niki twakora twabigenza gute kugira ngo natwe bumve yuko mu by'ukuri tubabaye cyangwa se turi muri leta yuko tutumva ko dukunzwe nk'uko turimo turabikora. Hari indi banga rero ukoresha ritari iri ngiri kuko wa mwigaragarije muri ubu buryo mu by'ukuri bituma nawe urukundo rwiyongera ntabwo rugenda kuko ruriyongera burya iyo utari nk'umuntu usa nk'aho uri desespere mu buzima ukerekana yuko nawe hari ubundi buzima urimo kandi n'icyo uri gutanga mu by'ukuri n'uwo muntu agifite agomba kugitanga so ntabwo werekana yuko ukinyotewe cyane ahubwo akizanye nawe ukakizana urumva ko hari ikintu kizima cyavamo. Yes, so ndumva ari ibyo ngibyo mu by'ukuri ushobora gukora umukobwa akaguha ibye byose kuko wamwigaragarije mu buryo butandukanye nuko ahari ashobora kuba abona babasore basa nkaho bihebye cyangwa se bumva yuko badashobora gukundwa n'abakobwa ariko niwigaragaza muri ubu buryo ngo uhaye nijeje yuko ijana ku ijana nta mukobwa wasaba urukundo ntaruguhe. Yes, niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe gukanda iyo like ndazikunda cyane ikindi ukore share ndetse usigire igitekerezo cyawe n'iki wifuza yuko naganiraho ubutaha. Turi kumwe rero naho ubutaha Imana ibarinde cyane aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.